Čak da tanje, da te je kogo sami. Pa te da rapne kao psumo. A kje on je kazao vrej? Kirazu? Jewe, shukuru musonera inosa. Maze kumpa, itiamategeko, ategeka basi ingirahwe. Nemeye, haka hatoko, wowe musengimana. Rus. Umbera umugore. Ukazabana, ukotwa iti yemeje. Kati tukurikije, ukona tegeko ya Republika y'u Rwanda, abitekanye. Jewe. Jewe musengimana rusi. Maze kumpa, itiamategeka ategeka basi ingirahwe. Nemeye haka hatoko, shukuru musonera, umbera umugabo. Ukazabana, ukotwa iti yemeje. Kati tukurikije, ukona tegeko ya. Kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Reka dusabe Twizere Gaudence na Mukamisha Alexandrine. Ategeka abasengeranwa nemeye ko nta gahato kowe Mukamisha Alexandrine umbera umugore ukazabana ko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Ukazabana uko twabyiyemeje
kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya kwakira amasezerano y'abageni ndagira ngo nanjye nkore indahiro ishimangira amasezerano yabo reka nsaba abageni bacu bagare mu myanya yabo njyewe Kalisa Jean Sauve umwanditsi w'irangamimerere w'ifasi y'umurenge wa Kimisagara maze kumva amasezerano ya Ntakiri Utimana na Niyo Dusenga Delphine Shukuru Musonera Innocent, Musengimana Rusi, Twizere Godanse na Mukamisha Alexandrine, Rukundo Gedeon, ariko Bansekeye Marie Salome, Nkundimana Felix, na Mukansanga Alphonsine, Ngendahimana Francois Regis, Uwamahoro Debora, bagiranye imbere yanjye uruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, bemeje ko kuva ubu bashyingiwe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya.